Ngoga, ko ndoze ubukene butwishe. Wowe nande? Jewe nawe. Reka reka, njye sinishwe n'ubukene, ndacyari muzima. Ye, ntabwo ari muri ubwo buryo bwo kuba bwakwica burundu ngo upfe. Ni mu buhe buryo? Ni muri ubu buryo nyine tuba twabuze icyo dukora kandi ugasanga nta n'amafaranga dufite. Eee, ibyo byo birumvikana. None se kuri uzi akazi kaba kabuze burundu? Oya, kaba kabuze pe. Noneho ngenda ndabona bugiye kungira imbwa burundu. W'inki? Wumvise inki? Numvise ngo bugiye kukugira imbwa burundu kandi bwararangije kukugira nyakabwana. Ngoga, ucunganwe n'amagambo uvuga. Ndi gusubiramo ayo wavuze ariko. Akuba iki si ikirwayi? Mu magambo navuze wigize wumvamo nyakabwana? Numvise mwimbwa. Aha, hanyuma ko wumvisemo imbwa? Nyakabwana. Things say they wise. Ako boga, wajya utekereza nk'abantu bafite ubwenge. None se wowe wagiye uvuga ibintu bizima? Hako ibintu mvuze bitari bizima ni ibi, kuvuga ngo ubukene bungiza imbwa. Nyakabwana. Boga, tubyihorere tutaza kubisiririramo. Maze aho cyaburiye ubwenge wagira ngo nta kindi kizi, ni ugutukana gusa. Nakabura ubwenge sinakwita imbwa nyakabwana. Boga, urongera kunuka turaserera. Erega ntabwo ngututse, niwe witutse. None nyumvira nawe, wagomeje kubyuririraho nk'aho ari indirimbo. Erega ni n'indirimbo nyakabwana sha. Boga, sinongere kumva izina nyakabwana, nkubwire bizinesi tugiye gukora. Ntiwumva se kare ka hose? Urabona abantu ba hano ntibakunda gutabara. None? Ndamutse ngize ikibazo ukantabara wenyine, abantu mwajya muhura bagenda bagushimira. Mu buhe buryo? Bashobora nko kuguha amafaranga. Gute se? Kubera yuko bobo nta mwanya baba bafite wo kuntabara, mwajya muhura bakagushimira umutima mwiza wagize, baguha nk'amafaranga. Bashobora kuguha 5, 10, 15, tayari ugasanga ubukene burarangiye. Ariko uziko byaba byo, kuko umuntu ntiyava muri gahunda ze wagiye kugucumbagiza. Hi, ndamutse navunitse, afazari we yanyishyurira moto, ni mu rwego rwo kunyishyurira moto, aha ubundi ayo ya moto akayaguha. Ubwo bivuze ngo njye naba ndi nka moto? Wapi, ntabwo wowe waba uri nka moto, ahubwo wowe waba uri nk'umumotari. N'ubundi wowe waba urimo winjiza amafaranga nkaho uri umumotari. Ivunishe rero ngo ucumbagize tugende. Nyumvira aho waburiye ubwenge. Sawa rero, niba narabuze ubwenge, icyo gitekerezo cyawe kigumanire. Things say they wise. Ako nawe ntukwivumbure mu bintu bitagira umumaro. We, ndimo ndakubwira ngo nivunishe. Urabona ndamutse nivunishije ukancumbagiza, hari umuntu mwahura akaguha n'icyatanu. None bigende gute? Wowe mva ukuntu bigiye kugenda. Ngiye kwipfusha unyikorere. N'ubundi imodoka zitwara imirambo nizo bishyura menshi. Aha turashize. Ariko none. nawe ntugasetse, ubu urabona umurambo wawe nawubasha? Ntose ugiye kwikorera umurambo? Eh, nakugiye kwigira umurambo da. Mani, ucunganwe n'ibintu uri kuvuga. Powesha kari agaciyemo wana. Kari gaciye mu zuru, ariko si umunwa wari ukavuze. Mani, ikomeza umbwiriza dira. Umva rero ukuntu bigiye kugenda. Wowe ugiye kunshyira ku bitugu, nituva hano tukagira hariya nta 100,000 urakorera, umenye ko umushinga wanjye wahombye. Aha, sawa, ngwino tugende turebe ko uwo mushinga wawe wavamo. Mani, wigira ikibazo, umushinga wanjye urajya. None se ko ugiye utanshyize ku bitugu? Eh, nari nibagiwe, hajya ngiye kugutwara burambo. Burambo na bene wanyu, ntakongera kumva uvuga icyo kijambo. Urandenganya, ariko ni umushinga wawe. Umushinga wanjye se utari butugirire inyungu twese? Ngaho jyamo tugende. Oh my God. Ase mani, we kuri munjyana nk'umurambo? Impamvu ni uko uremereye kuwurusha. Mani, njyana gacana. Itware nk'umurambo sha. God have mercy upon us. Washadama aho bigeze urandambiye mani. Mani, ihangane tugende. Reba urugendo rwose dukoze, nta n'umwe uraduha n'igihumbi. Mani, ihangane, dushobora kugera imbere hagahita haboneka uduha iyi modoka. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé tó. Ariko shadamu uranaremereye. Ko urimo Mani, satani. ntibavuga ko umuntu aremereye, bavuga ko afite ibi. Ese wowe bimeze bite ko uzi umwikoreye? Reka reka, uyu yarangiye. Ese boga, uvuze yuko nagize ikibazo ntarangiye ntibyakumvikana. Yo, ihangane disi, ariko ndabona wanaharembeye. Wakira ibi biruze kwizimya icyaka, ariko rero uzana nakwakira. Ariko rero ndabona wari wanaharembeye. Ay. None se man, biriya ni ibiki ukoze? Man, numvaga ndembye. Wakaremba ku buryo unaga umuntu nkunaga ibishimbo? Ntiyarangiye se? Yari muzima wowe, none tayari uramunanguye. Ubwo se wanyibwire ko uriya muntu yapfuye ra? Yari imitwe sha, twashakaga kureba uko twakwibonera amafaranga. Ihangane nyine, umushinga mwawupanze nabi. You be mumu. Noneho buriya n'ibiro byahise byikuba, ubuse ndamwizamurana njyenyine. You think say you dey wise? You are a mumu man. Mugigire shanu, urangize ujye kwica icyaka kuri ibyo bibiri naguhaye. We Damas. Ndabaza. You be mumu. Uragiye shaka ibiri bampaye utakiriye. Gabanyamo kabiri shambo n'igihumbi cyanyu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko hanyuma nkashaka kubaza, ntawe iwacu, nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye?